Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Yesu wacu, hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 hallelujah. Haleluya mu isi no mu ijuru, haleluya muri iki gitondo, haleluya kuri uyu munsi, haleluya mu buzima bwacu, haleluya ku mazina yacu, haleluya mu mibereho yacu, haleluya kubw'ubuntu bwo kubaho, haleluya kubw'Imana Data, haleluya kubwo yaduhaye Yesu, Yesu haleluya, icyubahiro ni icyawe, uwo gupfukamirwa, uwo gusengwa, haleluya kubw'imirimo y'umwuka wera n'imbaraga z'umwuka wera, haleluya kubw'ibikorwa by'umwuka wera, haleluya kuko umwuka wera ari umufasha twahawe, haleluya, haleluya. Iki gitondo, haleluya, zandikwe mu kirere cyacu ko dushimiye Imana tuvuga ngo haleluya, haleluya, zandikwe ku buzima bwacu ko dushimiye Yesu tuvuga ngo haleluya, haleluya, zandikwe zibe amabendera ashinze imbere y'Imana ko dushimye imirimo y'umwuka wera. Amen, amen. Reka dusome Yesaya 30 umurongo wa 15 kugera ku wa 16. Umutwe w'amagambo uravuga ngo kugarukira Imana niko kudukiza. Uwiteka Imana uwera wa Isiraheli aravuze ngo nimugaruka mugatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nibwo muzahererwa imbaraga, ariko mwaranze. 16 ahubwo muravuga muti oya, kuko tuziruka ku mafarashi, ni koko, ariko muzaba muhunze, kandi muti tuzagenda ku y'imbaraga, ni koko n'abazabakurikira nabo bazaba ari abanyembaraga. Amen, haleluya. Ngo Uwiteka Imana uwera wa Isiraheli yavuze ati, n'Uwiteka, nimugaruka mugatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nimo muhererwa imbaraga, ariko mwaranze. Iki gitondo Uwiteka Imana uwera wa Isiraheli aravuze ngo nitumugarukira tugatuza tuzakizwa. Imana ishaka ko dutuza. Imana uyu munsi ishaka ko twicara mu gutuza, mu mutuzo. Duturize Imana y'ishobora byose, duturize Imana yo itunganye, duturize Imana yo ireba ntiyerekwa, duturize Imana. Haleluya. Mwituze no mu byiringiro nima ari buduhere imbaraga. Aho dukura imbaraga z'uyu munsi ni mu gutuza no mu byiringiro.
Haleluya. Ni ibiki bitumye umuntu ajagarara? Ibihe byatuma umuntu ajagarara. Amasezerano gutinda gusohora byatuma umuntu ajagarara. Kugenda ubutayu igihe kirekire byatuma umuntu ajagarara. Kudasenga byatuma umuntu ajagaraza umutima. Kudakorera Imana byatuma umuntu ajagaraza umutima. Ni byinshi. Ibihe turi gucamo isi ya none itumye imitima iparangana, itumye ibitekerezo by'abantu bijagarara kubera kudashaka gutuza. Ariko yavuze ngo ahantu turi gukura imbaraga zo kunesha, imbaraga zo gutsinda ibigeragezo, imbaraga zo kugera mu byasezeranijwe ni mu gutuza no mu byiringiro, no kugumya kwiringira Imana, no kugumya kwizera Imana. Niho turi bukura imbaraga. Ese hari ahantu ndi guca nkaba numva binyobeye? Hari ahantu ndi guca nkaba ndi kwibaza bitumye umutima wanjye ubura amahoro, bitumye ahantu binkomereye? Yavuze ngo tuza. Yavuze ngo mu byiringiro niho turi buneshereze, niho dukura imbaraga ziri budufashe kurwana tugatsinda. Mwituze. Imana ni Imana ikunda umutuzo. Imana ntikunda akajagari. Imana ntikunda akavuyo. Imana ntikunda bombori, ahubwo irashaka ko imitima yacu ituza. Tugatuza igakora, tugatuza ikabona aho ikorera, tugatuza ikanatuvugisha. Hari n'igihe ibintu abatari ibyo gusengerwa, ahubwo ikatugira inama y'uko turi bubikemure, kuko twatuje tukayitega amatwi, kuko twatuje noneho ikaza nayo ikavuga, kuko twatuje ikaza igakora, kuko twatuje igashyiraho inzira tukayemerera. Ti Mwami ndi hano nturije imbere yawe, ni wowe ndindire ndatuje. Ngaho niho turi gukura imbaraga. Mwituze no mu byiringiro. Ariko mwaranze. Ikibabaje Imana nta kindi ni uko abantu banze guturiza Imana ngo ibahe imbaraga ibaneshereze. Abantu banze guturiza Imana ngo bagire ibyiringiro muri yo, ahubwo bamwe bari kwirwanirira, abandi bari kwicira inzira. Yewe we, merutse kumva inkuru. Umuntu arakubwira ati amasezerano yanjye Imana yarambwiye ngo ari muri iki gihugu, mu kanya kubera guparangana arahinduye, abonye inyoni itamba, ati ngiye muri iki. Ataye bimwe Imana yavuze, yamubwiye ubwe, agiye mu bitari byo. Ejo naruhira hahandi azabeshyera Imana. N'abahanuzi bagowe kandi yaranze kwicara hasi ngo atuze mu byiringiro ngo arindire Imana. Mwituze niho data yamushakaga, ariko ngo yavuze ngo mwaranze. Bibabaje Imana. Noneho wumva ukuntu abantu bavuga kuri 16 ngo ahubwo muravuga toya ngo kuko tuziruka ku mafarashi, ngo ni koko ngo ariko muzaba muhunze kandi muti tuzagendera kuyimbaraga, nuko n'abazabakurikira nabo bazaba ari abanyembaraga. Uzi ibingibi icyo bishatse kuvuga? Ni ukuvuga ngo twanze gutuza. Umuntu yanze gutuza. Mwaretse tugatuza, tugaturiza Imana. Mwaberamwe mwakweme tukicara mu byiringiro tugaturiza Imana. Ko mwituze no mu byiringiro ariho turi bukure imbaraga, ariho turi bukure kunesha. Mwituze guturiza Imana, ukaza ahubwo tukayiganiriza, tugasenga, tukabwira Imana ngo Mana hano dore uko bimeze. Tukareka kujagarara, tukicara mu ijambo ry'Imana tugatuza, tukicara mu kuramya Imana tugatuza, tukicara mu gushima Imana tugatuza. Aho nyine Uwiteka akagira adresse adusangaho. Kuri mwe na rimwe Imana ishaka abandi ikababura. Mu masengesho ntamubonye, mu kuririmbira Imana ntamubonye, Imana ntimubonye, mu gufasha abakene Imana ntimubonye, ikabura ahantu na hamwe yabonera umuntu. Birababaje. Ngahubwo ngazirwa ku mafarashi kandi ntazi ko nibiri kumwirukankana ibyo bitumye ajagarara. Nabyo ngo ni ibinyembaraga, ngo nibizabakurikira, ngo nabyo ngo bazaba ari abanyembaraga. Hari urwego turi kwibwira ngo turi kwirukanka, kandi n'abari inyuma ni abanyembaraga, ngo bo ngo bazajya bafata. Ndetse ukuntu yicomye kuri 17 ngo bo ngo umuntu umwe wabo wumve ko ari abanyembaraga yica abantu 1000. Ariko twemeye kwicara mwituze, tugatuza, tukajya mu byiringiro. Hari imbaraga zimiri zindi zadutsindishiriza, harimo imbaraga zimiri zindi zaturwanirira. Nuko abantu banze gutuza, banze kwicara muri Yesu ngo bamwakire nk'umwami n'umukiza, abaha amahoro batuze. Banze kwicara ku birenge bye ngo basenge muri Luka 10 ngo bicaremo
bicare ku birenge bye nka Mariya na Marita. Mariba bicare ku birenge bya Yesu, batuze Yesu iwabo nka Mariya na Marita na Lazaro, ngo bari baramutuje iwabo, baramucumbikira n'abigishwa be, maze aba inshuti yabo. Yesu akababara rero. Uyu munsi wibaze ngo ese Mana, ni ibiki bitumye njagarara? Ni ibiki bitumye ntagira ibyiringiro muri wowe? Ibyo byibaze nanjye mbyibaze, hanyuma duhindure system. Duhindure. Yesu agira aderesi adusangaho. Niba ari mu kumuramya, ahadusanye. Niba ari ku karago gusenga, ahadusanye. Niba ari mu ijambo rye, ahadusanye. Niba ari mu mashimwe, ahadusanye. Tugira aderesi aho twicara. Twe kujagarara, twe gusengana n'akavuyo, twe kugira ibintu by'akajagari, ahubwo duturize Imana. Twe kwirarira ngo turabanyembaraga ntazo, kuko ingabo zirukankana umuntu zo ni nyinshi. Satani uri hanze ahangaha n'abakozi be ntiboroshye pe. Tuticaye mu ituze, tugira ibyiringiro mu Mana, ngo we munyembaraga duha imbaraga, atugire inama, adufashe. Twemere Yesu adufashe, twemere gufashwa, turabikeneye. Twemere gufashwa, umuntu nta mbaraga, imbaraga ze zirashira. Twemere gufashwa, tumutumbire Yesu, tumurindire, tumushakane umwete, mwituze, dutuze. Twemere gutuza, twemere guhanga Imana amaso, twemere kumwiringira. Nta wundi wo kwiringirwa ubaho, nta wundi utabeshya ubaho, nta wundi kwizera kwacu kwashingiramo uretse Yesu Kristo, uretse Uwiteka Imana biciye muri Yesu. Nakunze aka kantu bavuze ngo Uwiteka Imana, yabanje irivuga ngo Uwera wa Isiraheli, mu mazina yayo yavuze ngo nimugaruka mu gatuza. Bavane, ntitwagarukira Imana tukabwira Imana ngo Mana, ahangaha bitewe nuko wisuzumye, Imana ahangaha narindi kwirwanirira, none ndagarutse. Ahangaha narindi kwicira inzira, none ndagarutse. Tukemerera Imana tukavuga ngo Mana, ndabiteruye ndabiguhaye, tukabiha Yesu. Ibyo bituruhije, ibyo bitumye imitwe yacu ijagarara, ibyo bitumye ibitekerezo bijagarara, ibyo bitumye gahunda zijagarara, ibyo bitumye tuva kuri ordre, ibyo bitumye duta ibihe byacu twabanagamo n'Imana. Ibyo biturangaje tukabireka, tukicara mu ituze no mu byiringiro, tugatumbira Kristo wazutse. Imana kariho iturebera muri Yesu, Imana kariho iturebera mu maraso ya Yesu Kristo. Urakoze Mana, turagushimiye iri jambo. Duhe gutuza, warabiduhaye, ahubwo duhe kwakira gutuza. Reka twakire gutuza uyu munsi kuko uri kubidusaba, kandi nitwe bidufitiye umumaro. Reka twakire kugumya kugira ibyiringiro, tumenye neza aho turi busorome imbaraga. Hari ab'imbaraga zari zishize kubera ubutayu bwari bubaye burebure, hari ab'imbaraga zari zishize kubera umusozi ukumye kuba umusozi, hari ab'imbaraga zari zishize, hari n'abatagaguje imbaraga wabahaye kubera uburangazi. Mwami, tugaruke mu ituze, twakirire ituze wazanye, twakire ibi byiringiro, amaso yacu agutumbire, ibyiringiro byacu bibe muri wowe, mu izina rya Yesu. Twe kwanga nk'uko ijambo ribivuze, ahubwo dutumbire Yesu wazutse, dutumbire umusaraba. Mu Bibiliya havuga ngo umusaraba niwe byiringiro byacu, ibyiringiro byacu biva ku musaraba, ibyiringiro byacu biva muri Yesu wazutse, ibyiringiro byacu tubihabwa na Yesu wadusukiye umwuka wera, we munyembaraga, we muneshi. Urakoze Yesu ko twakiriye gutuza. Uyu munsi tugenda no mutuzo, ubuzima bwacu buze mu mutuzo, ubuzima bwacu bukorere mu mutuzo, ubuzima bwacu buze mu byiringiro, ubuzima bwacu bubeho mu byiringiro, tugendere mu byiringiro, ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Mwami, tumenye ko ibyiringiro kwizera kwacu biri muri wowe gusa, apana handi, ahubwo turebe wowe, apana kwa bose na bene wacu hoya, ahubwo turebe kuri wowe ugira neza, apana mu bindi, ahubwo turebe kuri wowe Mwami mu mukiza wacu. Urakoze Yesu, turagushimiye, izina ryawe ni ryiza none n'ibihe bidashira. Amen. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom shalom.